ashobora kutazungira mu iteraniro akazungira mu bitanda ziryamye. Nubwo Mose yapfuye umuyobozi w'urugendo Kalebu na Yosua nabandi bakiriho ariko n'ufite ubaruta Yesu niwe Zaburi nshya aje namaze kwivuga batanzi nitwa Joseline Katete ndumukobwa ndumukristo wa hano hirya gato mu Gatenga ndashima Imana yateguye umugoroba ngo tutaramiremo tunezererwemo Imana ihabwe icyubahiro turashimira umushumba w'iri torero waturaritse Imana imuha umugisha turashimira abakristo n'abaririmbyi n'abashyitsi n'abasangwa baje muri aya materaniro ngo bumve icyo Yesu avuga Imana ibaha umugisha reka dusome ijambo ry'Imana kubera ko bwije dufite igihe kitari kinini kandi rwose umwami adufashe tugikoreshe neza mu ntego y'ijambo iri muri Zaburi ya 63 umurongo wa 3 Zaburi ya 63 umurongo wa 3 mu ntego y'igiterane muri gutaramiramo reka tuyisome hanyuma turasoma n'indi mirongo Yesu yamaye ko dusoma tuganire kuri ayo magambo mu gihe gikwiriye kitari kinini cyane Murongo wa 3 haravuze ngo uku niko nagutumbiriye ahera hawe kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe amen uku niko nagutumbiriye ahera hawe kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe amen dusome Mariko igice cya 9 umurongo wa 8 turihuta rwose kugira ngo ducunguze uburyo umwete Mariko 9 umurongo wa 8 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 9 umurongo wa 8 ariko kandi dushatse twahera no ku murongo wa 7 haravuze ngo maze igicu kiraza kirabakingiriza ijwi rivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda mu mwumvire bakebaguza vuba ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa ari kumwe nabo amen dusubiremo maze igicu kiraza kirabakingiriza ijwi rivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda mu mwumvire bakebaguza vuba ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa ari kumwe nabo amen rwandiko Paul yandikiye Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 14 rwandiko Paul yandikiye Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 14 ni naho turi busoreze tuganira aya magambo umwami yampaye kubabwira muri intego yanyu y'igiterane Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 14 aravuze ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu ni nawe shusho y'Imana itaboneka niwe mfura mu byaremwe byose uko muri bari mu byose byaremewe ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi iboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe amen twese haleluya numvaga nshaka kuririmba gatoya ku ndirimbo gatoya hanyuma niba bikunda tubikore abigishwa begera Yesu baramubwira bati sezerera abantu batahe umunsi urakuze inzara Tabica kandi dore turi mu butayu nyamuneka mwami basezerere batahe nyamuneka mwami basezerere batahe Yesara babwira ati nimubagaburire baramubaza bati tugende tubahire Icyo koze hari amafi abiri n'imigati itanu harababwira ati birangije ni mu bicase birahagije ni mu bicase birahagije
nubwo Mose yapfuye umuyobozi w'urugendo Kalebu na Yosua nabandi bakiriho ariko n'ufite ubaruta Yesu niwe ubaruta Yesu niwe ubaruta Haleluya, haleluya, haleluya Yesu niwe ubaruta Yesu niwe ubaruta Ndashaka ko tuganira aya magambo afite intego ivuga ngo Amen. Amen. Gufashwa biremewe. Gufashwa biremewe. Cyingenzi si uko tuvuga byinshi, ahubwo icyingenzi ni uko tuvuga bice. Bigira icyo bimarira ababyumva. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka ko tuganira kuri aya magambo avuga ngo ubwiza bwa Yesu ntago buri mu byina. Ubwiza bwa Yesu ntago buri mu bintu byina. Amen. Dawidi yavuze ngo nagize umwete wo kuza aho ndi kugira ngo ndebe ubwiza bwawe. Ukani menye n'imbaraga za. Kumenya imbaraga za Yesu no kumenya ubwiza bwa Yesu ntago birangirira muri ibi bifatika. Kuko ubwe yaravuze ngo ntimwishuke kuko ubugingo bw'umuntu butari mu bwinshi bw'ibyo atunze. Ariko n'abantu banjyaga bibwira ko kuba umuntu afite byinshi ariko kuba yarahiriwe. Bene abo isi ibita abanyamahirwe. Ariko mwisimuka suko biri kuko ubwiza bwa Yesu ntibuba mu bwinshi bw'ibyo umuntu afite. Ubwiza bwa Yesu buba mu kwishurirwa umusaraba no kumenya agaciro k'icyo yakoze mu buzima bwawe. Munyikirize amen. Iyaba ubwiza bwa Yesu buri mu bwinshi bw'ibyo dutunga muri iteraniro hari abasigara batajya ku rutonde rw'Imana yagiriye neza hari abantu batahabwa amahirwe badashobora kwitwa abanyehirwe ariko turashimira Yesu ko ubwiza bwe butari mu bwinshi bw'ibyo dutunze ahubwo ubwiza bwa Yesu buri mu gaciro k'icyo yakoze ku musaraba kuba yitwa iryo zina gusa egare kubona ubwiza bwe kuba yitwa Yesu gusa bingana no kubona ubwiza bwe ni umugisha ukomeye kumenya Yesu munyikirize amen Yesu ari kumwe n'abigishwa be batatu muri cumi na babiri muri mirongo irindwi reka mbabwire mu bantu Yesu afitemo abantu kandi mu bantu afitemo abandi bantu mu bantu afitemo umuntu ndavuze ngo yafashe batatu abakuye muri cumi na babiri abakuye muri mirongo irindwi abakuye mu bayuda benshi uko ndusha kumwegera amaso yanjye arahumuka anzirikira ku birenge byiwe ngo numva amagambo ankomeza umutima wanjye uramukunda uko Yesu urushaho kumwereka urukundo niko arushaho kugusanga cyane uko urushaho kumwereka urukundo no kumwereka ineza yakugiriye arushaho kugushyiraho urukundo n'ijisho rye niyo mpamvu muri Saburi yavuze ngo ntutinye Dawidi nzakwigisha inzira ukwiriye kunyuramo ijisho ryanjye rizaguma kuri wawe haleluya iyo utinanye na Yesu aguhozaho ijisho nicyo gituma akurobanura mu bandi akakwiyegereza
natwe nidukunda ibingana umuntu ugukunda cyane umwiyegereza cyane muri 70 rero yarafitemo 12 muri 12 yarafitemo 3 muri 3 yarafitemo umwe ugomba kugira umwihariko wawe na Yesu munyikirize amen Yesu we Bibiliya yavuze ngo azamukana nabo ku musozi arababwira ngo nubwo mwagendanye nanjye mukamushaka kumenya ariko hari urundi ruhande mutanzimo shaka kubahishurira hari urundi ruhande utazimo Yesu iri jo arashobora kukwihishuriramo ukongera ukamumenya afite indi paje utarasoma Yesu afite indi paje utaramusoma arabazamukana abajyana ku musozi barasenga bakora ibyare bibajyanye ku musozi bashaka kureba ubwiza n'imbaraga bya Yesu ariko uko bwagendaga bucabukira Yesu yabaga afite ikintu ari bukora uwo munsi afite indi nkuru nshasha utarumva mu matwi yawe mana nyiribihewe umwami afite indi nkuru nshasha utarumva mu matwi yawe afite indi nkuru nshasha amaso yawe atarareba uyu mugoroba agendane nawe ku musozi akwereka ubwiza bwe baricara nkuko bari basanzwe babikora baramwumva bagira ngo ari buvuge nk'ibyo asanzwe avuga bagira ngo ari bukore nk'ibyo asanzwe akora aza yahinduye uburyo bwo kubihishurira n'uburyo bwo kubigaragarisa ngo barimo barasenga bamureba bamwumva ngo babone igicu kiraje kiramubakingiriza ngo bumve ijwi rivugiye muri cyo Imana izije guhamya Yesu Petero yaramaze iminsi amubwira ngo uri Kristo mwana w'Imana twakuvaho tukajya heka ariwe ufite amagambo y'ubugingo Imana izije kubyemeza Isa ije kubyemeza ngo bumve ijwi rivugira mu ijuru ngo rimeze nk'iry'inkuba ngo riravuga ngo uyu mugenda na su wanyu si mwene Mariya si mwene Yosefu oya su w'i Betlehemu uyu ni umwana wanjye uyu ni umwana wanjye hari byari byaramuvuzweho abantu bashidikanyaga kuko atasaga nabyo hari byari byaramuvuzweho yavutse adasa nabyo Yesaya yari yaramuvuzeho ibintu bine yari yaravuze ngo duhawe umwana w'umuhungu icya mbere azitwa igitangaza igitangaza ni ukubona Imana yavukiye mu bantu ntiyambare pamperise ntibayishyire muri berison bakayishyira muri berison yitwa umuvure abantu bakarugira haleluya Imana yavukiye mu bantu ntibayambika pamperise Imana ntibayijyana muri berison nka za zindi mushyiramo abana banyu ntiyanywa amata y'ifu oya kugeza ubwo yabuze n'abamuhemba ajya kwishakishiriza aragenda ajya iburasirasuba abwira abanyabwenge arababwira ngo ni njye nyenyeri yo mu ruturuturu ukumureba ni njye nje asize kwa Mariya ari uruhinja ariko Mariya afitanye ibanga nawe baraziranye kuko yiyumviye ijwi rimubwira ngo urahiriwe wa mukobwa we uzabyara umukiza uzamwita Yesu Mariya yarazi ibanga rya Yesu atwise Imana amezi 9 arayibyaye ayibyarira mu muvure Imana isi ubwami bw'Abisirayeli ndetse n'ubw'Abaroma bwari bwarumvise ubuhanuzi bwa Yesu bategereza Mesiya umuntu uzavuka ari umuntu ukomeye akabakiza ingabo ubutwa ubugome bw'abanzi ba aza adasa n'ibyamuvuzweho bitagaragara nyuma ariko biri imbere
bitagaragara inyuma ariko bimurimo avuga nkabyo ategeka nkabyo agenda nkabyo ataye nkabyo ayiwe ubwiza bwa Yesu ntiburi mu byina abababwiye ko buri mu bagabo siho buri uyu munsi mushaka kwita shushu be ejo akaguhonda ubwiza bwa Yesu ntiburi mu maduka uyu munsi uracuruza ejo ugahomba imbabura ukazimanika iby'isi bikagusezera bikamera amababa bikaguruka uyu munsi umuntu arakomeye bamukomera amashyi ahanyuze birukana abantu ariko igihe kigahinduka aho wambariye inkindi ukahambarira inshocero uyu munsi bakuvugira izinduru impundu witwa uwihiriwe ejo bakakuvugira izinduru witwa ikivume kandi icyo mbakundira abantu icyo nkundira abantu igihe cyose muzi kukinyuramo neza igihe cyo kuvuza impundu murazivuza cyane n'igihe cyo kuvuza induru murazivuza wa ko muzivuza ra njya nzibona muri commentaire induru njya nzireba muri YouTube njya nzireba induru uyu munsi ubukomerwa amashyi ejo bakabati igishwi irageza gitware kimanyure ubwiza bwa Yesu ntiburi mu byina ubwiza bwa Yesu buri mu gaciro ko gucungura twamukomera amashyi bigakunda Yesu abaye ari mwiza kuri twe kukaduha imodoka ejo iramanuka ikajya muri borudire ibyawe bikarangirana nayo ari uko ateye yaba yoroheje ariko turashimira Yesu ibyangombwa by'ubutaka umuntu abugukuramo akabwibaruza akabugira ubwe ukaburahurega ukaburahurega ukabura ukuburanira bikarangira Yesu agaciro ke kari mu butaka yaba ari muto sinanamwizera ndashimira Yesu ko yegereje ubuyobozi abaturage akazana ubwami bw'Imana inaha natwe tukaba turabana b'Imana isumba byose ayo mashyi niba ari ayo tuyakomere cyane hari ibintu bitaberaga inaha Yesu yazanye niyo byazaga ni ari bonus ari nk'akantu baguhaye k'uwo mwanya imbabazi ze wazirindiraga iminsi 365 ugategereza uzajya kuzigusabira aribo batambyi ba kera kandi ukazuzanya impongano kugira ngo utegereze imbabazi ukagira uwunyuraho kugira ngo ajye kukubwirira Imana ariko Yesu yegereza ubuyobozi abaturage nuko ngihamagara imbabazi ziwe siritaba ntarangira icyo mvuga ziramobera zitingwa inusange mutima nkunda cyane ndakubabariye zitingwa inusange mutima nkunda cyane ndakubabariye yicaranye nabo bamaze kumvira iryo jwi ngo babone ishusho ifoto ya Mose na Eliya uwo mwe ngo babone Eliya na Mose baraje aho bicaye Petro Yohana na Yakobo bicaye na Yesu ngo babone Eliya na Mose baraje bari baje gukora iki Mose yaraje kubwira Yesu ngo amubwira ngo nayoboye Abisirayeli imyaka 40 barandushya rimwe na rimwe nk'abavuma nkavuga ko ubwoko butagonda ijosi ariko ubwo uzanye inkoni y'ubutware uzabayobozi neza n'urukundo yaravuze muri Yohana haravaga intama zanjye intama zanjye ndazizi
intama sanje ndasizi haravuga ngiyo zitatse ndasumva kandi nanje yovuze ziranyumva iyo vuze ziranyumva sizi ijwi ry'umwungeri kandi umwungeri azi ijwi ry'intama harava ngo ndetse n'izavunitse sinzi ijugunya ahubwo ndazunga abo twavuganye abo dufitanye isezerano muhumure ni musagwa mu nzira muhumure ni musagwa mu nzira muhumure ni musagwa mu nzira muhumure ni musagwa mu impamba y'urugendo irahari kubagenzi bakomeje ijambo intama zizavunika nzazunga munaniwe nzabaheka bageze hakurya nimundebe mbabwire amakuru meza Yesu niwe wenyine ufite ibitaro byunga intama zavunitse kandi ntizivunika ngo zivunike mu buryo bugaragara zivunika imvune zo mu mutima icyo kigo nderabuzima ni Yesu wenyine ugifite mushu ashobora kutazungira mu iteraniro akazungira mu bitanda ziryamye ashobora kutazungira muri korari akazungira mu butayu zagiye gusenga ashobora kutazungira muri repetisiyo akazungira ku musozi aho zagiye kumureba ashobora kutazungira karugira akazungira igisanyi ibitaro bye arabigendana agenda n'ibitaro afite ukuntu ajya yunga intama se Nanjendi muwa yanyuseho babaye anjiriri bambe nurukundo haranyomora haranyisa Yesu imyenda yanze Nanjendi muwa yanyuseho babaye anjiriri makuru munyikiriza haleluya izi ntama ajya azunga umurewe yagiye ajya azunga umutambyi yagiye akifashisha umusamariya wa wundi sinena wa wundi abantu badatekereza ko inzira yanyuramo ariwe Kristo afite ukuntu ajya yunga intama ze iyo zasambanye afite ukuntu azunga iyo zibye afite ukuntu azunga iyo zagiye mu bapfumu afite ukuntu azunga iyo zishigikirije izindi mana afite ukuntu ajya azunga cyane cyane ko zigira umwete wo kugaruka aho shebuja ari Imana ishimwe afite ukuntu ajya azunga afite ukuntu ajya azunga rero ubwiza bwa Kristo no kumureba ntago buri mu bigaragara hari ukuntu tujya tubidoda doda kugira ngo tumwereke ko turi beza kugira ngo tumwereke ko ntako tutagize umuntu akagerageza agahindura imyenda umuntu akagerageza agahindura imvugo agahindura ingendo kabidodadoda kugira ngo urebe ko wamwereka ko wishimiye ubwiza bwe
kagerageza ukaririmba ushaka kuririmba ukabihomahoma kabihomahoma ariko Kristo arenze ibyo Yesu arenze ibyo tumuhereze icyubahiro tumuhereze icyubahiro Mose ngo yaraje kubwira Yesu ngo ubu bwoko nabuyoboye igihe gitoya kandi nubwo nanjye nabayoboye Kanani sinayibagejejemo ariko wowe kuko utajutsindwa kuko utajunanirwa kuko uta ariko semere baya wikutazala kubera ko ibyo washe mubizi uzabajyana uzabagezayo aramubwira ngo akira ibitabo ni wowe mwungeri mwiza utaragirira ibihembo twamukomera amashyi umwami wabaye akira ni wowe mwungeri mwiza utaragirira ibihembo kabiri Eliya icyo yaraje gukora yaraje kumubwira ngo nabaye umuhanuzi ukomeye namanuye umuriro hacyo ntakoze nkikoreshejwe n'ijuru ariko wowe ntuzamanura umuriro ahubwo uzamanura imbabazi iyo Yesu aza ari mu mwuka wa Eliya haba hariho bake turashimira Yesu waje manishimwe iyo Yesu aza mu mwuka wa Elisa Elisa murabyibuka gatandukanye na Eliya ngabantu baramusetse ngahita abwira Imana ati zani idubu aho hafi idubu ni inyamaswa y'inkazi cyane ikomeye itagira imbabazi kuko mu kanwa k'abahanuzi havagamo ijambo rirema Imana izana amadubu nabo ntibari baza aho yakuye babona idubu ziraje ariko Yesu si icyo cyamuzanye n'abamusetse yambaye ubusa ku musaraba yabahesheje imbabazi n'urukundo ashimira Yesu kubwiza bwe butari mu bifatika ahubwo ubwiza bwe buri mu mbabazi n'urukundo agira munyikirize amen munyikirize haleluya munyikirize haleluya iminota yangira rangi ariko Paulo yabwiye abakorosere ababwira ngo Yesu niwe shusho y'Imana itaboneka ushaka kumenya Imana ureba Yesu niwe shusho y'Imana itaboneka yaravuze ngo umbonye ababonye data niko yabwiye Filipo haramwe ngo Filipo wereka gushidikanya inzira ndimo murayisi umbonye ababonye data biravuze ngo ni Emmanuel ni Imana iba mu bantu ayiwe ntago tumusanga mu rusengero turamugenera no mu isoko haleluya iyo turi muri banke turamugendana iyo tugiye muri dushe tugendana nawe iyo turi mu murima duhinga tuba turi kumwe nawe iyo turi mu ishuri tuba turi kumwe nawe iyo ducuruza tuba turi kumwe nawe iyo turi muri classe tuba turi kumwe nawe tugiye muri maternete kubyara tugendana nawe haleluya ni Emmanuel bivuze ngo ni Imana mu bantu ha si Imana mu bindi ni Emmanuel Imana muba ni Emmanuel Imana iri mu bantu tumuhereze icyubahiro ntukagenda umusize ntukagenda utamujyanye niwe shusho y'Imana niwe shusho y'Imana itagaragara yavuze ngo kandi abami n'ibikomangoma ngo n'abatware b'isi bose ngo niwe wabaremye ngo kandi byaremwe byose ngo niwe byaremewe Ari Yesuru yabantu si uwo mwamara utimfura so mwisi mu byaremwe byose na nakimwe kitaremwe n'ibiganza bye Ari Yesuru yabantu si uwo mwamara utimfura so mwisi ibyaremwe byose na nakimwe kitaremwe n'ibiganza bye Yohana
w'Imana oya ni ntama w'Imana ukura ibyabya bari mwisi byose Intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi ubwo nibwo bwiza bwe Dawidi yavuze ngo ndashaka kuza imbere yawe ngo ndebe iby'imbaraga zawe ndebe n'ubwiza bwawe kumubona egare kubona ububi bwawe ukabona ubwiza bwe iyo bitaraba bityo ubumwibeshaho ubumwitiranya na Yesu yusito ubumwitiranya na bari Yesu ariko kumwegera agenda guhishurira ubwiza bwe ukabona umubiri wawe ukabona ubwiza bwawe ni ibibore niko Daniel yavuze yaravuze ngo naramwitegereje ngo umubiri wanjye uhita uhinduka nk'ikibozo ukureba Yesu ni kubona ubwiza bwe ukabona ububi bwawe ukambwira ngo Yesu mbonye ubwiza bwawe mpindura nse nawe uyu mugoroba Imana ibahe kureba Yesu nimumurebere mu bitenge nimumurebere mu mazu nubwo muyakeneye azayabaha niba bishaka nimumurebere mu bindi byo byo byose nimumurebere mu mafaranga abona nayo mufite niwe wayabahaye nuko mwambaye niwe nakuriye murya niwe nakuriye muryama niwe nakuriye mwiga niwe nakuriye mubayeho niwe nakuriye mugenda niwe imodoka Fitaniwe akazo fitaniwe ariko sibyo ubwiza bwe buri mu gaciro ko kubona ububi bwawe ukamubwira ngo Yesu ndagushaka Yesu ndagukene Imana ibaho umugisha muhaguruke dusenge Nyuma yo gupfa warongeye urasuka ntiwasuka n'inseko uzuka n'imbabazi ngo witegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti nshuti yanjye ngo witegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze Urambira uti nshuti yanjye Nije wakwicishije Nakoze ibibi haba ari wowe upfa Sinzi ba nyirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa suheruka kureba Yesu kumuboneho ubwiza bwe cyangwa ubona ibyo atarakora Yesu nurampibi Yesu nurampibi Yesu nurampibi ariko ibyo yaguhaye biruta agaciro cyane ibyo ataraguha nazanye inkuru nziza ikubwira ngo ubwiza bwa Yesu ntiburi mu bintu yaguhaye bifatika biri tangible ibyo ufata gutya ukavuga ngo ubwo mfite uyu mugore bingana n'ubwiza bwa Yesu ngo mfite uyu mugabo bingana n'ubwiza bwa Yesu ubwo nabyaye nkaheka bari akabari ingumba batarabyara nta bwiza bwa Yesu babonye kwa Yesu ni muringanize twese twabonye ubwiza bwe ubwo atarampinze mu mujyi wa Kigali sindabona ubwiza bwe ubwo atarankorera ubukwe sindabona ubwiza bwe ibyo ni udusu ni utuntu turi hasi cyane azaguha kugira ngo ingoma ye yamamare ubwami bwe buhabwe icyubahiro ariko icy'ingenzi yaragikoze Munyikirize amen. Dawidi yaravuze ngo twamurebyeho tuvirwa n'umucyo mu maso yacu havamo ipfunwe. Kuba twaramurebye gusabira hagije ibindi azabiduha kubw'ubuntu bwe. Abana azabaguha kubw'ubuntu bwe, amazaza yaguha kubw'ubuntu bwe, amashuru zigaho umuntu azabiguha kubw'ubuntu bwe, n'abapagana arabibaha kandi batabisabye. Ariko icyo turusha abandi. Ariko Bewura yararirimbye. Twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bw'iteka twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bw'iteka yewe we imibabaro
gusa impune tugirira muri uyu murimo yaba bisarangirira ha twari kuzababara ariko icyo dufite nuko tuzajya mu ijuru kwa data aho tutazongera kubabara mushumba we iyaba bizarangirira ha twari kuzababara ya Pawulo yaravuze ngo niba muri ubu bugingo Kristo ari we twiringiye gusa ngo duhindutse abakugirirwa imbabazi kurusha abandi bose duhindutse abakugirirwa imbabazi kurusha abandi kuko twaretse iby'isikunda twirengagije umudendezo w'isi twanze kubaho nk'abana b'isi twahisemo inzira nziza tutazicuza niba muri ubu bugingo ari Kristo wenyine twiringiye duhindutse abakugirirwa imbabazi kurusha abandi bose kadusenga Imana haleluya turagira ngo dusenge Imana dusengere muri iri jambo ariko dusengere by'umwihariko umuntu waba ashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza we umuntu ushaka kwakira Yesu akaza mu bugingo bwe umuntu wasubiye inyuma akagwa akava mu byizerwa akajya mu byaha agasamba na kiba kanywa inzoga ijambo ritubwiye yuko icyo Yesu yishimira ari uko umuntu agaruka maze akamugirira imbabazi akamwunga amategeko ya Mose yabateraga amabuye ariko amategeko ya Yesu iyo nayo imbabazi yazanye ubuntu amaraso ye avuga ibyiza kurusha ayabere na amaraso atanga imbabazi muri iteraniro niba hari nk'umuntu ukeneye imbabazi za Yesu ndagira ngo arambure ikiganza cye arambure amaboko yo hejuru ni ikimenyetso cyo gutsindwa umusirikare ku rugamba yatsinzwe atanga orema akazamura amaboko niba nawe utsinzwe ukaba ukeneye gutabarwa ukaba ukeneye imbabazi zamura ukuboko kwawe hejuru maze tugusengere Imana nawe umwami Yesu akugirire neza zamura ikiganza cyawe tugusengere umuntu ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza we umuntu waguye ushaka kubyuka umuntu ushaka imbabazi z'Imana umuntu uyumva yuko yababaje Imana akaba akeneye ko Imana imubabarira narambura ikiganza tumusengere zamura tugusengere niba uhari zamura tugusengere yego ndabona twese turi abakristo ahari twese bimeze neza hari uhari zamura ndabona nawe hari uwo muri kureba hafi aho zamura ikiganza cyane tukurebe niba uhari yego hari uwazamuye ikiganza hariya hari uhari yego reka dusenge Imana dushime Imana dushime umwami Yesu watugiriye neza Imana yacu ihabwe icyubahiro reka twese dusenge Imana twumve ijambo ry'Imana twumvise Mana ishobora byose Mana y'imbabazi nyinshi Mana yo kwizerwa mu izina rya Yesu Kristo turagushimye cyane turaguhimbaje uri umunyembabazi turagushimiye imbaraga zawe turagushimiye urukundo rwawe haleluya rwatumye usiga ubwiza wari ufite mu ijuru ukaza mu isi ukaza kudupfira ukaza kuducungura haleluya oh haleluya shimirwa imirimo myiza wakoze shimirwa urukundo rwawe mwami izina ryawe Yesu turagushimiye abari hano mu itorero rya Karugira tuzamuye amajwi yacu tugushima urukundo rwawe ineza yawe haleluya natwe mwami waradukunze udukura kure udukura mu byaha udukura mu bibi haleluya utuzana mu nzu yawe utugabira ubwami utugira abana b'Imana turabigushimiye kandi ibyo turabigendana Yohana niko yanditse aravuga ngo bakundwa ngubu turi abana b'Imana mwariko uko tuzamera ntabwo kurerekanwa mwariko Yesu ntiyerekanwa tuzasa nawe haleluya turabigendana twitegura ku munsi umwe uzerekanwa uzahagarara ku bicu itorero rigataha tukagwa
kugusanganira tukaza kubana nawe iteka ryose. Oh haleluya, shimwa habwe icyubahiro, habwe icyubahiro, shimwa Yesu ko natwe waduhaye umugabane mu bwami bwa mwijuru. Natwe turabaragwa, natwe turabana bawe. Haleluya, turagushimiye ko watunyuzeho tubabaye ukatubwira ngo tubeho twigaragura mu ivato ryacu, ukatubwira ngo tubeho maze tukabaho. Haleluya, shimirwa waduhaye kubaho, uduhaye ubuzima, uduhaye imibereho. Turabigushimiye, turabigushimiye, kandi twiteguye kuzaza kubana nawe tukimana ingoma. Uhabwe icyubahiro, tukomeye amashyi tugushima. Ayo mashyi ni ayawe, izo mpundu ni izawe. Uhabwe icyubahiro, haleluya. Ushime Yesu, ushimwe, ushimwe mu izina ryawe ryera. Amen. Reka dusengere n'ibyifuzo. Birashoboka ko waba waje mu nzu y'Imana ufite icyifuzo. Yesu yasigiwe ko muri ngoma zo mu mutima, ariko n'inyuma ajya ahagera, nabyo ajya abikora kuko ari umwami mwiza. Niba waje mu nzu y'Imana wumva uremerewe, hari umutwaro amaze kugukiza, umutwaro w'ibyaha, hari n'ibindi ajya agenda yoroshya, hari ukuntu ajya agenda yoroshya kugira ngo uru rugendo rutadukomerera, benshi mugatakaza ibyiringiro. Rero niba waje mu nzu y'Imana ufite icyifuzo, reka tugufashe gusenga, tukubwirire Yesu, ariko nawe umwibwirire, umubwire ngo ndagukeneye aha n'aha mwa. Yesu ajya aziba ibyuho, ajya ahagarara ahantu akaza ibyuho. Bana, mu izina rya Yesu, uri Imana y'imbabazi nyinshi n'ubuntu n'urukundo, kandi neza yawe yigaragaza buri munsi ku manywa na nijoro. Dusengeye bene Data baje mu nzu yawe bafite imitwaro ibaremereye, kandi bizeye imbabazi z'Imana kuko imitwaro y'ibyaha warayidutuye mu izina rya Yesu. Kandi nabumvaga babangamiwe n'imitwaro y'ibyaha byari biri mu ibanga, badafite uburyo bazamura ibiganza cyangwa ngo baze hano imbere gupfukama, nabo bizeye ijambo ryawe kuko ribasha gukiza n'abari mu myanya yawe. Turagushimiye ko imitwaro y'ibyaha ujya uyituruhura buri munsi. Ntujye uturambirwa, ntujye utunena, ntujye uducurira, uteye neza, uteye neza, uteye neza, uteye neza. Ibyifuzo biri mu mitima y'abantu ubibakire, ubibaruhure. Hari ukuntu ujya ushyiramo umuyaga abantu bagatuza bakaruhuka, kubera ko bizi ko Yesu yibamo wayisonze, yamuyambariramo ikanzu imwe, uyambariramo inkweto imwe, urasonza. Urabizi ukuntu inzara iryana, wavuye nta nanzu wubatse kuko wararaga ku misozi uzi imbeho ukimera. Mbese ibintu byose urabizi, kuko biraravuze ngo ubwo yababajwe ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Aba babyeyi ubiteho, abakobwa ubiteho, abagabo ubiteho, abasore, abana bato n'abakecuru n'abasaza baje muri iri teraniro, ubaruhura imitwaro, ubabera ibyiringiro, ntibagire undi babona keretse Yesu wenyine. Turagushimiye ko wumvise ibyo tuvuze, kandi umwuka wera akomeze kudusengera kuko ari wuzi gusenga neza, akabivuga mu buryo Imana ibyumva kandi bikaba bikosotse rwose mu izina rya Yesu. Amen. Imibabaro yo mu isi irangiye, nzamubona umwami wancunguye. Chungura maraso imibabaro imibabaro yo mwisi irangiye.
nze kuwa tuzambi kwa makambao.